Yesu ashimwe. Zamura ibiganza turamukanye. Haleluya, haleluya. Twihuse dufate biriya dusoma ijambo ry'Imana, twumva icyo Uwiteka avugana natwe mu ijambo ryiwe. Urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto, ni urwa mbere, igice cya 13, umurongo waho ni uwa 11. Nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, nkatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Imana idufashe cyane, amen. Reka twongere tuvuge amazina yacu. Ni umuco mwiza w'abaganira ijambo ry'Imana kugira ngo bamenyane. Itorero rihora ryunguka uko bwije n'uko bukeye. Ariko Mana, reka mbanze nyavuge. Nitwa Niyonshuti Theogene, ndi umugabo, mfite madamu n'abana 4, abakobwa 2 n'abahungu 2, kandi n'abana beza basa na se. Turasane no kakandi gaheruka kuvuka ko kujuje umwaka n'ukwezi kumwe. Ni fotokopi. Ikiriza, haleluya, haleluya. Rero Imana ishimwe ko turi ahangaha. Imana ishimwe ko twaje mu materaniro muri aka gatatu. Ndimo mvuga ngo n'akabiri kazajyaho n'akambere, ariko uyu mubumbe nawo ni danje. Tuba twagiye guhiga, ariko nuzajya ubona uko uzajya usimbuka ujya uza nusanga rukinze, ukora akambere ka wenyine, uzenguruka hano uvuga ati umuzimu ndawuzezengeje ntacyo bitwaye. Nimuhahurira muri 2 cyangwa 3 utahe ariko uhageze. Nubura uko uhagera kuko nta tike, ugakorera imbere y'igitanda. Nubona uri bubasakurize ugakorere muri dushe. Numva bari uri bubasakurize ujye munsi y'inzu. Ubundi ahantu hose uhabonera Imana. Nubona itike ujye kanyarira, abajyayo baba hazi. Ntabwo mubyumvishe. Wafata bino ukajya kanyarira, wabuzayo ugaburira abana se. Hari icyo uba wasanga. Ubundi uhinira bugufi ukari mu butayu bwawe, ukajya usengera mu miyenzi ukavuga ngo ibera hose icyarimwe. Ndayagura akawunga ariko nyisengera ahangaha. Rero umuntu ahantu hose haremera Imana. Rero icyo nari mvuze, mwebwe mwaje Imana ibaha umugisha. Imana ibaha iki? Umugisha. Kuko isi bayatuzengereje, ariko wagera hano wowe ujya upfa kuza gusa.